Ubuzima buzima buranshanga njya mu mwuga w'uburaya. Yego yo. Buraya ndabukoze mbubaye igihe kinini. Umwana ndamuzanzamuye. Namwigishije materineri ndabyibuka hari batsinze. Yego. Na primaire imyaka ya mbere ndamwishyurira yigaga neza icyo gihe yigagaho bitaga kwa gashumba. Ye ndabizi. Bigeraho bisa nk'ibigendamo gakeya mujyana muri leta. Yego. Ndacyari kuruhana nawe muri bwa buzima bw'uburayi. Nkajya mva mu rugo nkajya gutegereza umuntu yo mu kabari tutavuganye tutasezeranye. Ndabyibuka ndabizi. Hakaba n'igihuhuye n'umuntu ufite umutima mubi. Yego. Akaba yanagukomeretsa mu mutima wawe. Aranyigiye imyaka igera hafi kuri 6. Yego. Ahamagara mushuti wanjye nawe twari tuziranye muri uwo mwuga. Amuzana mu rugo. Bakora ibyo bakora njye mvuye guhaha. Bampuriyeho. Mugabo aramboha. Mukumboha umugore arambagagura. Arambagagura koko. Nizo nkovu. Iyi nkovu uri kuyibona. Ibintu mu buzima bwanjye. Iyo nkovu. Ngiyi hano ku kaguru. Yego, nizere ko muri kuyireba. Yego. Mfite n'indi hano mu mugongo no mu musatsi mo hagati. Iyo nkovu iyo ndayibuka bakikubaga. Yego. Ko twabaga batsindura avuga ngo ni ndayange. Yego. Gusanze mu nzu. Yego. Birangiye ibyo bimaje kurangira n'umugabo ntigeze angira urukundo rwo kuvuga ngo aramvuza. Nirwanyeho. Nirwana mfata telefone icyo gihe yari afite ya Samusanga. Nyihereza bucuri icyo gihe urabyibuka kuri botiki. Ndamubwira nti nta mafaranga mfite yo kujya kwivuza ndwanaho. Yego. Mungu yari yampaye nanavuyeyo anyongera ayandi yo kwishyura inzu. Kuko byabaye ngombwa ko icyo gihe ntasubira muri rwa rugo twari turimo ibyo byose byabereyemo. Birangiye bimaje kurangira. Niho mugabo n'ubundi nyuma nibwo yaje kunsaba imbabazi turongera turasubirana ni nabwo yanteye inda y'uyu mwana. Nta mwana ngira. Kumva? Ibyo bibaye aho birarangiye mbanye na se w'umwana. Ndabyibuka mva kubyara natashye nambaye ibirenge. Mana we. Nta nkweto mfite. Ni COVID. Nagiye nambaye kamambiri nazo zishaje kwa akunda umuntu aba ari kugaragurika nazo barazinyiba. Nange urabyibuka ko nari naratashye mu cyaro byawe. Nawe waragiye mu cyaro utakiba inaha. Ndashe. Mu kubyara kwanjye ntago nigeze mbona uruhembo nk'abandi babyeyi. Ahubwo wanjye byahoraga ari insazi bigahora ari amarira. Urumva? Bigahora ari amarira. Nkajya nkavuga ariko Mana wampaye umwana. Umbwira yuko unduhuye noneho ibi ni ibiki. Ngezaho neza neza numva ndatsinzwe. Ahantu kure itagukura kandi yigukereje iragutegera. Murakaza neza kuri ya Dufashije TV show. Ya Imana ibahe umugisha. Ni ukuri twagize amahirwe yo kugira umutumirwa. Ya yatangira yibwira abadukurikiye. Murakoze cyane. Nitwa Urukundo Alexandrine, nkaba ndi umumama w'imyaka 35. Yego, urakoze. Njye nkunda kumwita Sandara. Yego, niko kazi namunziho. Yego. I Kigali. Sandara rero yaramamagaye turaziranye yifuje kuhubu ubuhamya abantu bakurikirana yadufashe TV show hari n'ahandi mwamubonye. Yifuje rero kudusangiza ubuhamya bwe. Ikaze. Ubundi Sandara ni muntu ki? Ndi umuntu usanzwe uraho ariko wakunze kuba mu buzima bungoye cyane. Buzima busharira bushabunshaririye cyane. Kuva mfite imyaka 6. Yego.
nibwo natangiye kuba mu nzu na murumuna wanjye. Yego. Kuva muri 96 data yapfuye 94. Yego. Adusiga turi abana babiri. Yego. Nge na murumuna wanjye. Yego. Murumuna wanjye ubwo nuvuga ngo muri icyo gihe cy'96 mama we yahise aduta ajya gushaka undi mugabo. Yego. Dusigara mu buzima dusigarana n'umukecuru byara papa udafite imbaraga. Nyine dutangira muri ubwo buzima tu bugoye bukabije kwiga ari ibibazo. Yego. Ndibuka ko najyaga njya ku ishuri niga primaire. Nge na murumuna wanjye twambara ikanzu imwe. Yego. Umwagataha yihuse kugira ngo ndayambara ajye ku ishuri. Yego. Uwize saa sita yajyaga ku ishuri arukavuye guhinga no kwahira. Ibyo birabaye ngeze mu wa kane w'amashuri abanza. Rwa rugo mama yari yarashatsemo yaramaje kubyara. Yego. Abarambwiye ati umaje kuba inkumi y'amabere n'ubundi amashuri ntacyo amaze nta nubwo uziga ngo bizagire icyo bikugezaho. Abankuye mu ishuri. Yego. Mu kunkura mu ishuri naje mera nk'aho mbaye umukozi muri rwa rugo yashatsemo. Nkajya ndera b'abana tuva indi imwe kuri mama tutava indi imwe kuri papa. Yego. Bigeze aho biranga njya mu kazi ko mu rugo. Yego. Kazi ko mu rugo ndagakoze ariko nkajya nzirikana yuko ngomba kwita n'ubundi kuri ba bene mama. Yego. Amafaranga nahembwaga icyo gihe ndumva hari narakoreraga 1500 ku kwezi. Yego. Ubwo ni 2000 na kangahe? Ni muri 99. Yego. Ariko icyo gihe amafaranga yarafite agaciro. Uko nayafataga yose navaga nti mama nanjye siniyiteho. Icyo gihe birangira papa mama wa papa. Yego. Amenye ko ndi mu kazi ko mu rugo. Aza kukankuraho. Yego. Ansubiza mu ishuri. Yego. Nubundi mu ishuri biranga mama akomeza kunyumvisha mpatiriza uburyo ki bidashoboka. Ati Kigali ni heza we yabaga Kimisagara niho bari batuye icyo gihe. Yego. Ibyo birarangiye rwa rugo mama nawe ntago yarubayemo ngarutindemo. Yego. Mwaka 2000 nibwo yasenye muri urwo rugo asubira kuba mu cyaro. Mama turabanye muri ubwo buzima. Yego. None muri ubwo buzima twabayemo urumva n'umuzenguruko wamva he najya hehe. Ndabyibuka icyo gihe n'ubundi nafashe akazi nyacyonga ko mu rugo. Maje kugafata abantu angiza 3000. Ariko narabifashe nirengagiza yuko ngomba kwambara. Nirengagiza byose. Bya 3000 nakuye cy'5 ngura mama igitenge. Ayasigaye muguramo ibirayi. Kuko numvaga nk'umuntu uri mu cyaro aricyo kintu akumbuye. Akwiye cyangwa akumbuye. Yego. Ibyo bimaje kurangira naje kuza kubona akazi i Kigali k'ibihumbi noneho 15 ku kwezi. Yego. Icyo gihe nakoreraga ahantu bita muri Stella. Yego. Ariko hano mu Gatsata nkajya nkora ntaha mu cyaro. Yego. Biza kurangira byanze. Mbona ubuzima bwo mu rugo ndi mu miserero no gushwana na mama nawe uri muri bwa buzima bwo kwinywera inzoga nta kwita ku bana nta kugira gute. Mama yarongeye atubyariramo abandi bana. Yego. Muri ba bandi kandi aho turaho ngaho ni iwabo wa mama ntago ari iwabo wa papa. Yego. Iwabo papa aho twahoze baje kwava bo bigira ikibungo guturayo. Birangiye nzinaha zabatsinda. Yego. Umuntu ambwiye ati ngwino nkurangira akazi k'ikiyede. Yego. Kiyede ndagikoze ikiyede cyari amafaranga 600. Baza kumbwira bati mama wawe yabyaye undi mwana ariko nubwo yamubyaye umwana ameze nabi. Mu kumera nabi umwana arwaye bwaki. Afite ikibazo. Njyayo. Yego. Ngeze agahinda nk'umurebye agahinda karanyica. Mbaza mama se uyu mwana umuteganyiriza iki. Arangije arambwira ngo ntacyo mfite cyo kumuteganyiriza. Dutegereje isaha ya nyuma ngo tuzamujyane aho abandi bajya. Yego. Ngwanishya ko murumuna wanjye yari afite kari karazingamye. Bakambwira bamwe ngo afite kuko kugeza ubu ngubu sinzi ngo afite imyaka ingahe. Kuko namukuyeho gutyo musanze mu bwo buzima. Mama arambwira ati jyana n'ubundi twadutegereje ko azashira mu mwuka tukamushyingura. Yari afite nk'imyaka ingahe? Icyo gihe barambwira ngo afite 4 ariko nkabona ni nk'umwana w'amezi 6. Yego. Umwana ndamuzanye. Ngeze batsindaho nari ntuye nahise njya Kibagabaga. Yego. Kumirire
umwana afite imirire mibi yego ndabyibuka ngezeho barambira ngo uwo mwana ari akuzeho yego ngezeho barambira ngo umwana nta maraso afite bamuteye amaraso agera ku mashashi 36 yego mara amezi abiri mu bitaro umwana yenda gupfa umwana ndamureze abanzi ubundi banzi ku izina rya mama Kesia nange nibyo nari nkuze wa mama Kesia umwana mpisha abantu ku mwana atari uwanjye ndabyibuka icyo gena namuzana kuko namuzanye mu bihe by'ibibazo namushyize ku ibere ryanjye yego mbigira ubwiru ndabihisha nkajya mvuga ku mwana ari uwanjye yego bigeza aho buzima burancanga njya mu mwuga w'uburaya yego buraya ndabukoze mbubaye igihe kinini umwana ndamuzanzamuye namwigishije matrineri ndabyibuka hari batsinda yego na primaire imyaka ya mbere ndamwishyurira yigaga neza icyo gihe yigagaho bitaga kwa gashumba ndabizi bigeraho bisa nk'ibigendamo gakeya mujyana muri leta yego ndacyari kuruhana nawe muri bwa buzima bw'uburaya nkajya mva mu rugo ntajya gutegereza umuntu yo mukabari tutavuganye tutasezeranye ndabyibuka ndabizi hakaba n'igihuhuye n'umuntu ufite umutima mubi yego akaba yanagukomeretsa mu mutima wawe hagenda ndira ariko ntavuga nti ntakunde ariko ubwo buzima nabagamo nabonaga ari nka famiye yangiye yo ibyishimiye kuko yo nabaga aricyo nabonye baba shimishwaga no kwakira yego nibashimishwe no kubuzima bwanje ndi kuba hatakariza yego ibyo birarangiye bibaye aho ngaho umwana turaruhanye turaruhanye muri bwa buzima butampaye agaciro biza kugeraho abantu bakajya babwira wa mwana uri hasinyoko yego uri hasinyoko umwana atangira kujya nsuzugura niki niki nkamwicaza akambwira amagambo nkomeretse nabimubwiye nti kora iki ati nubundi nturi mama na mama wa mbyayi nta kintu yavuga yego ariko hagataho ngaho kuba impamvu ngiye nabimuhishaga nkaba nahisha kumubwira yuko ntari nyina ngiye nuko nta mwana nagiraga ntago nabyaraga icyo gihe nta mwana nigeze nari narigeze cyangwa mvuge ngo natwaye ndivamo oya ndabyibuka tuta reka nkunganire Sandara nge twamwitaga Sandara cyangwa mama Kesia cyo gihe nange nda nkuko muzi ubuhamya bwanjye Sandara nawe twamenyanye muri bira buzima ubwo buzima buba kubwi ababwiye n'umuntu nzi n'umuntu twaturanye n'umuntu twasangiye akabisi nagahiye n'umuntu sinzi ukuntu navuga Sandara turazira ibyo avuga nibyo gusa mama we mama wawe ndamuzira oya mama we ntago muzi gusa nyine yarambwiraga ngo wabone mu harya ni rutongo yego gusa nyine ubwo buzima turabufatanya uwo mwana avuze uwo mwana twari tuzi ko ari umwana we kuko Sandara we ntago yatinyukaga nubwo twari inshuti tusangira kabisa nagahiye iryo jambo yarigumyeho yararibitse ubwo natinyu na nyine ambwiye bya Kesia yareze nibwo numvishe wa mwana wawe ngo hoya buriya yari muri umuna wanjye ariko kubera uwo mwana yazaga mu rugo cyangwa rimwe na rimwe akahamusiga amaze gukura nibwo twabimubajije ariko tukumva bamwe ati nuwe suwe Sandara nawe ati nuwanjye ubwo rero byaradutunguye niyo mpamvu ari kuduhamya nakomeza tubwira ibindi ndabivuga nyuma yego ubwibyo birabaye nyine birarangiye nkababazwa nuko umuntu anyisindaya hari ukuntu uca ku muntu avatira ndaya byarambabazaga bikanicya cyane bikambangamira bikanicya bikankomeretsa mu mutima ariko kuko si iryo jambo sinumvaga ntari kunze yego mu buraya nahuriyemo na bibi byinshi cyane biteye agahinda binababashe ariko kubw'uko bw'ibyaruvuzi nyine nkarenzaho tu ibyo birabaye wa mwana nkomeje kumuruhana arakuze abaye mukuru ngezaho nza kumenyana n'umugabo yego umugabo turakundanye igihe kinini ndavuga intubwo nabaye mu buragiye kinini
nta kiza nakwemo nubundi nukuruhira amafamiye yego nukuruhira amafamiye adafite ikintu yangezaho none wa mugabo nawe hari bitewe nuko yambonaga isura yumvaga wenda ko hari amafaranga mfite yego tuba turabanye yego ndavuga nti byose byo nabagamo byose reka mbireke mfashe hasi ariko kugera muri rwa rugo byambereye ihurizo ihurizo rirenze irindi nahuye naryo mu buzima rirenze iryo nahuye naryo kwibana mu nzu mfite imyaka 6 na murumuna wanjye rirenze ibindi byose byancaririye tuba tubyaranye umwana ariko gato mbere yaho mbere yuko tubyarana umwana mugabo yaje kunkora ikintu kirankomeretsa mu buzima n'ubu mutima ntikiramvamo umugabo twari tumaranye igihe imyaka igera hafi kuri 6 yego ahamagara mushuti wanje nawe twari tuziranye muri uwo mwuga amuzana mu rugo bakora ibyo bakora nge mvuye guhaha bampuriyeho mugabo aramboha mukumboha umugore arambagagura arambagagura koko nizo nkovu iyi nkovu uri kuyibona ibintu mu buzima bwanjye iyo nkovu ngiyi hano ku kaguru yego nizere ko muri kuyireba yego mfite n'indi hano mu mugongo no mu musatsi mo hagati izo nkovu iyo nkovu iyo ndayibuka bakikubaga yego ko twabaga batsindura avuga ngo ni ndaya nge yego gusanze mu nzu yego birangiye ibyo bimaje kurangira n'umugabo ntigeze angira urukundo rwo kuvuga ngo aramvuza nirwanyeho nirwana mfata telefone icyo gihe yari afite ya samusanga nyihereza bucuri icyo gihe urabyibuka kuri botiki ndamubwira nti nta mafaranga mfite yo kujya kwivuza ndwanaho yego umugabo yari yampaye nanavuyeyo anyongera yandi yo kwishyura inzu kuko byabaye ngombwa ko icyo gihe nasubira muri rwa rugo twari turimo ibyo byose byabereyemo birangiye bimaje kurangira niho mugabo n'ubundi nyuma nibwo yaje kunsaba imbabazi turongera turasubirana ni nabwo yanteye inda y'uyu mwana ariko mu kuntera inda y'uyu mwana nduru zaravuze ibibazo birarota natungwaho inshuti zanjye magara yego zabwiraga murumuna wanjye ngo impamvu mwita murumuna wanjye nuko umura wanyereye ntabyo ari uwanjye mwana birangiye njya gusenga Imana irakora irambwira ati aho wababariye ndabyuka icyo gihe nasengiye kuri Benezeri Kacyiru amasengesho yo kuwa 3 yego ati Imana ijye kuguha umwana byihuse yo nibwo naje nubundi mpuza ariko nase w'uyu mwana twasabanye imbabazi hari mu kwezi kwa 8 mu kwa 9 nahise nsama uyu mwana ndandayitwara ariko nubundi baba ndi bavugaga yuko umura wanyereye bakavuga ko ndi kwitwitisha nta mwana mfite mu ntabyara yego navuga nti ariko mana iyi ntimba yo mu mutima kagahinda uzambabarira umpa umwana muzima nanjye mpeke yego mbanye n'uwo mwana cyo gihe urabyibuka na uri mu bantu bampaye ibintu byo gufatira mu mwana ndabyibuka naguhaye porote bebe naterureye mu uyu mwana ibigoma byose byavuye iwawe n'imyenda y'umwana kandi cyo gihe nitwaga ngo ndi umugore w'umugabo mani mu mwana musimo yego mva kwa muganga nta kibazo ndaza ndabyibuka muri covid yego nabyaye muri covid twabaga turi mu rugo turi babiri yego atwite nyuma kavu akajya anyiro amo ijambo rikagucika ukajya uvuga ati nuko gutwita bimera wabyibagiye ko watubwiye ko kese yari uwawe yego nyine twese twatungurwa twavuga nibwo bwa mbere se kese azaba mubyaye ute nyine twa byaradutunguraga yego ariko nyine nawe nuko utatubwiye yego komeza hari gihe buraya ubamo bitewe na situation waciyemo nyine wabona abandi bafite abana we ntago wajya kuvuga ngo nge nta mwana ngira ntaki bitewe ukabihisha bitewe n'ijambo rishobora kuva muri ba bantu muri kumwe nta mwana ufite nta mwana ngira kumva
ibyo bibaye aho birarangiye mbanye na se w'umwana ndabyibuka mva kubyara natashye nambaye ibirenge mana we nta nkweto mfite kuri covid nagiye nambaye kamambiri nazo zishaje kwa akunda umuntu bari kugaragurika nazo barasinyiba nange wabyibuka ko nari naratashye mu cyaro bya nawe waragiye mu cyaro utakibinaha ndashe mu kubyara kwanje ntago nigeze mbona uruhembo nk'abandi babyeyi ahubwo wanjye byahoraga ari insazi bigahora aramarira urumva bigahora aramarira nkajya nkavuga ariko mana wampaye umwana umbwira yuko nduhuye noneho ibi ni ibiki ngeze aho neza neza numva ndatsinzwe ndatsinzwe nta mwana ngira kumva ibyo bibaye aho birarangiye mbanye na se w'umwana ndabyibuka mva kubyara natashye nambaye ibirenge mana we nta nkweto mfite kuri covid nagiye nambaye kamambiri nazo zishaje kwa akunda umuntu bari kugaragurika nazo barasinyiba nange wabyibuka ko nari naratashye mu cyaro bya nawe waragiye mu cyaro utakibinaha ndashe mu kubyara kwanje ntago nigeze mbona uruhembo nk'abandi babyeyi ahubwo wanjye byahoraga ari insazi bigahora aramarira urumva bigahora aramarira nkajya nkavuga ariko mana wampaye umwana umbwira yuko nduhuye noneho ibi ni ibiki ngeze aho neza neza numva ndatsinzwe ndatsinzwe mugabo mfata gataro ndabyibuka barambwiye ngo acuruza agavoka najyaga Nyabugogo saa saba nsize uruhinja rwanjye rw'amezi atandatu mu nzu rwonyine nkagenda n'amaguru Nyabugogo nkagaruka n'ayandi nikoreye icyo gihe inzira ntabwo zagendaga neza twacaga mu mazi Nyabugogo haramutse y'urwibutso ugaca mu mazi wikoreye umutwaro wawe ukawambutsa tukazamuka gisozi yose tugahinduka umwana yababaye yego ibyo bimaje kurangira nabaye aho ngaho gutyo na wa murumuna wanjye kumwishyurira biranga ngurisha ibyo mfite byose byo mu nzu ibyo nari mfite byari igitanda na matora yego wenda n'utwenda nari maje kugeraho duki kubera ko icyo gihe inzu uyu mugabo yari yantayemo yari inzu ya 30 ntari buyishobore ndabigurishe mfata inzu y'icumi shambrete y'icumi ya shambrete maje kuyifata mbanamo na wa murumuna wanjye nawe nareze turacyari kumwe nitaga umwana wanjye umwana mbere ikirara koko ambere ikirara kimwe cya burundu akajya ajya ku ishuri akiyinjira mu ishuri saa yine yabanje guca mu gishanga kwa rugamba akajya kunywa y'inzoga n'amatabi n'ibyo birara byabo bagendana aho birangiriye yagera mu ishuri saa yine bamwinjiza bakamubaza bati biti ati mbana na mukuru wanjye w'indaya ntaba yaraye mu rugo kandi mbere y'uko njya ku ishuri yambwiye ko ngomba kujya mu nsiga mfuza imyenda y'umwana we ariko aho yarambeshyeraga pe nari ndi umuzunguzayi urumva nkaba nzi ko umwana yavaga mu rugo mbere y'abandi urumva nkagira gutya nijoro twaba turyamye umwana kabyuka nk'ugiye kunyara akigira kwirebera ba basore be ndabyibuka ubwo urumva nyine umugabo aje kunta n'ubundi nashatse kuvuga inti reka nsubireyo mbahigire nkigerayo umunsi wa mbere navuze ngo nsubiye n'ubundi mu Burayi bampamagaye saa saba z'ijoro barambaza ati kese yari hehe ndababwira ngo kese yari mu rugo ari mu rugo tutagira ngo ni amagambo y'abantu akira avugana nawe mvugana nawe numva ndatunguwe yataye umwana mu nzu nawe yagiye nahise nza ndavuga inti mfashe umwanzuro nawe nzasubira ku ishuri baba baramwirukanye yego ku ishuri bamwirukanye njya gusaba imbabazi ako na yawe gusaba imbabazi nkajya gusaba imbabazi ngejo nzayazana naho mfiteho ndi buyakure naho pe nta naho nteganye kugira ngo byibura ndeke isomo ry'uwo munsi aryiga umwana yarageze mu wakangaye yarageze mu wakabiri segonderi umwana n'ubundi akanga agakomeza agakora amakosa yakora amakosa
ntatange nimero yanjye agatanga iyo ndi muntu uri kure yego nashidutse bari kumpamagara bambwira ko ribiri kunshaka yego mba ngiye ku ishuri ngeze yo natungwe no gusanga ari nge munyamakosa kubera iby'umwana yankizeho yego nasanze ndi ikirego ngo cyo gutoteza umwana kumukoresha imivunanye ibintu nk'ibyo ngibyo nta kindi nakoze naravuze intimana ni wowe wakundengera nsaba imbabazi ndatabarambwira ati noneho bagera no kumbwira ngo umwana ngo yahuye n'ihungabana nkababwira nti nyamara uyu mwana nk'urumoge ntago mubizi ariko bo ntibabyumve nkababwira nti ariko namwe murabizi ko uyu mwana n'umugenzuye mwamufata yego ubwo byo birabaye bimaje kurangira ndaza noneho nkorera akantu numva karandiye mu mutwe ndavuga ariko se ubundi uyu mwana akageza ahambwira ko ntari nyina nta nabyara umwana ungana nka we ubundi wamutegera nka mushyira mama we bampamagaye musaza wanjye w'uramuzi ndamuzi yego ndamubwiye nti ngwino ariko uze muri systeme kuko urwego yaragezeho yari wa mwana ushaka kubwira kuri bumucyure mu cyara kagucika ubwo ndamupakiriye imyenda ye yose mba ndamutungwe ndamubwiye nti jyana na musaza wawe akugeze mu rugo yego hari imishinga nari naramwandikishijemo kwa muganga yego y'abantu babana n'ubwandu arabufite se oya ntabwo afite njye kuko nyine icyo kibazo nari ngifite kiki cyo cyo mbana n'ubwandu ufite ubwandu urarwanya yego mana we ndangije baka abantu batera inkunga muri wa mushinga barahamagaye ahamagaye ndavuga intireka nirengagize ko yampe mukiye nongere mu gajyane abarashe musubije kuri rya shuri baramwanga bamwanze bamujyanye kagugu kagugu mugejejeyo arambwira ati shyira umwana mu ishuri yige icyo gihe hari hakiri wa wundi wasimbuwe na padiri yego abantu bashaka ni baruhara ndangije mushyira mu ishuri wa mushinga wa mwishyura igihembe kimwe nawe uburahagaze mba nsubiye muri bya bibazo umutima wo gusubira hahandi mu burayi ngo njye guhiga nawe mfite narahamutse ngumva ko abantu bose noneho bambaye abicanye ku sha naraje nibwo nafashe inzira yo kujya mu rusengero ntabyo nari nzi icyo genda ndabyibuka icyo gihe nabwo nagezeyo bahamagara bakira umukiza nk'umwami nashindutse ndi imbere sinumvishe nibyo bahamagariye gusa njye naragiye ndamusobanura ndamubwira nti njyewe impamvu mba mfite byinshi bibyigana mu mutwe wanjye mba mfitemo n'agahinda kambangamiye nk'uko kwezi kumwe ya buri cyumweru yageze aharambwira ati twa twumvikanye 100,000 ku kwezi mbigeze aho bya 100,000 buri weekend akajyamo 15 byo gutega najya guhaha akagabanyamo kabiri byo nahashya kambwira ati shyira umwana arye akanyihanganisha nyine yageze aho abona ko nanjye mfite agahinda ko mu mutima byose arambwira ati imana nimpagarika umwana wawe aziga nawe uzabaho neza yego ndabyuka kuko umwana wanjye ajya ku ishuri ubu wenda bataragera no ku ishuri yego yanyoheje amafaranga arambwira ati jyana umwana ku ishuri yarageze iwabo ajya kugenda yampaye telefoni arananyishyura anyishyura n'amafaranga arenga arambwira ati kandi ujye uvangamo no gusenga yego nubwo duhurira mu kabari ariko no mu kabari imana yagukurayo nokuri yego ngaba maje kugenda ambwira ati telefone ya gatushi nta kuntu nazajya nkubona ageze iwabo anyaka nimero y'inzu ya nyiri inzu waho ngaho nabaga nimero ndayimuha umva akajya mwishyura bigeze arambwira ati kora umushinga ushinga agashinga nari nakoze icyo gihe kahuye na 1,500,000 kamaje guhura na 1,500,000 arambwira ati ndashaka no kugukorera icyumba cy'umwana ati ndagushyiraho 300,000 umuguriremo udukoresho two mu cyumba twe kiwe duciriritse aho ibibazo biva umugore yahise agira ikibazo na nizi isa umugore wari mu bitaro afite indwara zikomeye iyo muri Canada Imana ijye ihora imworohereza mu mutima we ndamushimira pe
yagize neza imana umugisha kandi mabwanje rero gorewe akire ubuzima bwanje bwakomeje kumbihira urambuhira nibwo naje kumenyana n'umuntu nubundi wari uraho muri karitsiye unzi unansobanukiwe arambira ati ngewe ibibazo bya byose ndabizi nta na kimwe ntazi ku murongo none wambabarira ukamfasha nk'umubyeyi ndabizi ufite muri umuna wawe ufite n'umwana wawe nge bose ndabagira abanje yego ubwo yari umugabo yari umusore yari umusore yego ubwo tubanye gutyo twanakundanyeho nk'umwaka ntarabyiyumvamo ntaragira gute wa mugabo barambiye ati reka dufate inzu y'ibyumba bibiri na saro ngewe mve mu yondimo na mve mu yurimo duhurire hahandi ariko naje gutungurwaho narangayeho gato kidogo tsanga wa murumuna wanje wanje wa mwana urumva nta numwe yigeza mbaza ngo wari cyangwa wabonye kuryama makucumura nihurizo ndangije ndavuga intireka nzinge nge mu cyaro umwe muri baritora arambira ngo ugi wawa mukeba wawe se ndangije ndavasa ubu noneho ubwo ngubwo wa mugani ndaje nimba ari na yari simbizi cyangwa nimba tanarewe simbizi bibaye ari hari najya ndebana nawe gute dore ko yari asigaye yitora akankubitira umwana akucu yigeze kunkubitira umwana amukubita yamushyize isume mu kanwa aramuboha amaboko yabohera inyuma umukozi arambwira ati umwana wawe azapfuta bise urumva mbibwira amafamiye ariko abo bose bakambwira ngo nimwicaze ngo muganize ngo n'umwana bankomeza mw'ubwo buzima bwo kwicaza umuntu ngo n'umwana muganirize ari nabo byavuye kugahinda kose ko mu mutima wanjye kuko nta n'umuzi impinduka yateye mu mutima wanjye mbaye aho ibyo birabaye birarangiye urumva ubwo bigeze aho naribaje ndavuka se noneho nderekeza he ndabahamagara mpamagara umuvandimwe ndamubwira nti nge umwana nimba ndamujyana kwa se nimba ndamuzani wanyu simbizi byananiye wenda nge mu kazi ko mu rugo mbona uko nzajya ntunganira umwana wa ukuntu bansubije nacyo cyanyeretse ko kuba indaya kuri njye bibashimisha ari fiyeri yabo barambwiye ngo ubundi se kugiye kuzapfa nta kigarugira nta n'umucyaro umwana wawe uzamwerekeza hehe ubundi wamubyariraga iki ubyihorera wamubyariraga iki ubyihorera mbampamagaye se ndamubwira wamfashije wenda ibindi ko byakunaniye ukamunjyaniye umwana wanjye wanyu yibura wenda nkareba ko yakisunika iminsi ikiyongera wenda nanjye ubuzima bwa bwarabaye bwiza arangije arambwira ngo nta wabagira kandi ndabizi neza kahafite ngo wamwiziritseho se ubundi mukajya umurarana muri ruhurura cyangwa ukamujyana mu kabari mukajya mujyana nahuye nihurizo mura n'ubuzima mura n'ubuzima ngera naho numva abantu bose twatuziranye nkumva ntashaka no kubavugisha kuko ninge nari narabaye iciro ry'imigani n'abamama twatuziranye nabaganiriza ku byanjye na Kesia bakambwira ngo umva ngo urashe usara ahubwo ngo dore ngo nuko musara rero nkumva ko namfite nabwira agahinda kanjye nkumva nta n'uwo mfite wo kumfata mu mugongo ibyo mbivuyemo icyo gihe ndabyibuka bari bansigiyemo hari ubutebe bumwe bari bansigiye muri saro narabugurishije bampa 25,000 ndaza mbyishyura ahantu ukwezi kwa kwezi nkubayemo mu bibazo byanjye ariko muri bya bibazo n'ubundi nyirinzi atanyoroheye urumva n'ubundi simwishyura neza urumva simwishyura neza tangira kumbwira ngo n'ubundi ngo kwakira abagore ngo badafite abagabo ngo ni ibibazo ngo ni stress umuntu ampa ikiraka cyo gukora mvirope ari bumpemba ngahe 1,000 ku munsi niriwe nicaye
cyagiye mbise ndakiza nta kimarira iki nta kintu kiri bumarira yego ngeza aho numva ntayo umutwe burundu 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 yego burundu ariko hangana imana irahari mbakabarore handi nageze ndavuga ari kubundu ubu ngubu koko wana mugana impfuye ubu umwana wanje ntamusigaye ubwo wa muntu wamwishyuraga ishuri umva huye nibibazo kubera z'agahinda mfite no kunyitaba kuri telefone ntagakibikora ntagakishaka kunyitaba mujyanye ku ishuri nkamugezayo mama kuca ubuzima bumbera bubi kubera ku ishuri waboho barateka bateka igikoma n'umugati nkajya mporofita ko ari bwa umwana ariho ari mporofite akaza nkahita nkoresha uburyo kimpita muryamisha atambwa ngo mpe ibiryo mbaho mwubwo buzima wenda nagirirwa amahirwe na cya gihumbi nkagira nte mukarya mu gasaranga cya gihumbi nkagisaranganyamo nimba uyu munsi naguze indagara za 200 n'inyonyo za 200 nkakoresha uburyo cya sosi nyiteka nyijoro neshi kazakora nyijoro nakirirwa cya gikoma n'irindazi ubu none ubu buzima bumeze bute ubu akakanya ubayeho ute ubu akakanya nabwo birangoye naje gusaba ubufasha muri umuntu wanjye wundi wo twakuranye tuvinwe kuri papa na mama bigeze aho nawe niba yararebye akabona murambiye uramuzi wa wundi ndamuzi yego barambwiye ngo ngiye muri Kenya yego ati ngiye muri Kenya kandi mba ngiye muri Kenya inzu y'abandi ntabwo ugomba kuyitindamo ugomba kurangira utanze inzu y'abandi yaragucumbikiye yego yarancumbikiye nyine icyo gihe birangira mbonye umuntu anyishyura ukwezi kumwe kw'inzu ahuru aho ndubungu ariko nubundi ukundi kwezi kwagezemo n'inzu nkayamura mubeshya ngo nzakwishyura nzakwishyuresha nubu inzu ntago yishyuye nubu inzu ntiyishyuye uyishyura angahe inzu nayishyuraga 35,000 urumva ni ukuri bantu bakurikirana ya dufashe TV show ni ukuri ndabazi mugira urukundo mugira umutima uyu mumama ndamuzi muri bwa buzima bubi bugoye ni ukuri ibyo avuga hari abavuga ngo turabazi niko mwabaye YouTube nta muntu uvugisha ukuri oya uyu nguyu ndamuzi tuziranye imyaka myinshi ariko ni ukuri ari mu buzima bugoye butoroshye ni ukuri muntu ufite umutima w'urukundo muntu ni ukuri Imana izaguha umugisha nukuri mugireho umugisha mukorere nukuri gira icyo ukora kuri uyu mubyeyi nawe yongera aseka yongera yishime nukuri afite agahinda naratungwe twatumaze iminsi tutabonana twatumaze igihe tutabonana ariko yambwiye ibye ambwira n'ibyo uwo mwana nukuri twatuzi ko ari mama wiwe twatuzi ko ari umwana ariko umwana hari igihe yatuganirije ati yandeze ndi uruhinja kugeza n'iri iki gihe niyo mpamvu mwita mama mama yarambwiye ati ni nkamusuzugure niyo mpamvu nanjye mwita mama gusa ni mukuru wanjye twa tubizi ko umwana dusobanuye ariko twanze kubikubwira kugira ngo utazamukubita cyangwa yaramaze gukura yigaga muri secondaire ya mbere oya yigaga mu wa gatanu primaire kuko ndamuzi yiga muri maternelle urumva rero Sandara agira urukundo nk'ubwo buzima bwose yabukoraga akorera kugira ngo murumuna wabaho neza akure amwifuriza ibyiza sibyo ariko ibyabaye nyuma nyine birababaje gusa mwabana mwe mwarubyiruko mwe mukurikirana na dufashe TV show cyangwa n'undi wese nimba umuntu akugiriye neza wimwituri nabi mugire neza mwituri neza sibyo abagukoreye neza atagira ngo basi niyo utayimwitura nawe ukagira neza abandi ntabwo ari byiza ibintu kese yakoze cyangwa n'abandi bangana nawe ni ukuri mujye mwitwara neza nimba umuntu agufashije cyangwa akugire neza mushimishe urabona Sandara ari kwicuza impamvu yazanye uwo mwana kandi urumva yaramutabaye ni ukuri ndishimye mu rundi ruhande ko wabyaye amurundi ndababaye ibyo kese yagukoreye ni ukuri kandi uzamubabarire umubabarire mu mutima wawe haracyababaye uracyafite agahinda ibikomere byinshi ni ukuri tugana ku musozo
gira icyo ubwira abantu bahe na nimero yawe n'ukuri kandi Imana ibaho umugisha n'ukuri ndabizi ko muzabikora ikintu nababwira gusa nubwo naciye muri ubwo buzima bwose wenda nungutse kwegerana n'Imana nunguka umwana Imana ishimwe nawe narimaze igihe ntakubona naguherukaga nira afite amezi 9 hari none Imana ngiye kukungarurira yego muri ubu buzima rero ntago babyoroshye ariko mbonye icyo gukora agahinda ko mutima kashira ejo hashize umuntu yampamagaye nyacyonga arambwira ati ntacyo mfite cyo kuguha ariko mfite ikirumba cy'ibijumba igiki ikirumba cy'ibijumba kirumba ni igiki nyine umurima w'ibijumba mu gishanga naragiye reba kuvana ugera nyacyonga n'amaguru ndagiye nsanga hari amasuka mu murima na waramfasha turakura none reba gukuvanya cyonga bikore ibijumba mu mufuka ukabigeze na hano n'amaguru yo ariko ndamushimira kuko byibura wenda naraye ndiye kandi n'uyu munsi urongera ubirye n'uyu munsi ndongera mbiri yampaye n'ukuri yarakoze nuko abwo ninaniwe nkavuga indi ndagenda n'amaguru sinabigezaho yambwiye ati n'umufuka kiro jana n'ubushobora ujyane yo yagize neza Imana imuhe umugisha namwe n'ukuri uko wifashije uko wishoboye n'ukuri tanga nimero yawe 078 300 2019 n'ukuri mugire icyo mufasha no mu mama n'ukuri ubutaha tuzagarukana nawe ari mu yindi sura nshya yego nako mwijuru yaduje yakoze pe n'ukuri kandi ndabizi ko Imana izabikora nuko nuzababare urabizi ubuzima nabayemo yatumye nongera guseka nawe irahari yangiriye neza nawe irahari ibi byose bizarangira yego n'ukuri twabashimiye cyane Imana ibahe umugisha mukomeze gukora subscribe and share na commentary n'ukuri Imana ijye ibahe umugisha yadufashije TV ndabona iri kuzamuka kubera mwebwe Imana ibahe umugisha ciao ciao bye.